Ndabona ari abanyamahanga, ntabwo amasura yabo ni kuyabona cyane. neza ngo mbone. Attention, baraza! Golo, golo, golo! Zafata ishoti, missile yambukiranya imigabane, inshundura yaraziciye. Yitwa Joy Mikel Ziranzi, shimira mwene nyina witwa Mikel Zileroy Jacques, wa musore winga amacacari, winga karahabutaka, winga ku migabane itandukanye, umunyaburayi, umusirimu. Uyu musore ufite igihagararo, Imana yaramutana ziramutanaga, nimero 13 mu mugongo. Mikel Zileroy Jacques, terura katyusha, terura missile, terura missile. Aravuga ati: "Harya ni grenade, reka mbarasemo iyitwa grenade." Ubwo yuzuye, rasa katyusha. Uyu musore ukinira ikipe ya zira ya saba saba saba, rekura katyusha. Uyu musore ukinira ikipe ya zirakinana na Mutsinzi Yanjye Jimmy, hagurutsa Stade Amahoro, tigisa Stade Amahoro, shimisha His Excellence. Aravuga ati: "Kuza kwawe twaguhaye agaciro, twakubashye kandi mu mitima turanezerewe." Nawe nezerwa kandi wishime. Ishema ry'igihugu, ishema ry'urwatubyaye, baje n'imizi n'imiganda. Tanga ibyishimo, tanga weekend, tanga icyo bita spectacle, ambiance zira ambulance. Amavubi 1, Grenada bayirasaho za grenade 0. Ey! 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 Arizamukira gatoya Kwizera Jota mu kanya gato cyane. Jidro yari ashatse kongera kureba umuzamu, ariko biranga. Uyu musore atsinze igitego kabisa, yerekana ko akina i Burayi. Burya hari gutsinda ibitego ukabona ko ari ibintu by'ibitego, yego byose biba ari ibitego, ariko hari igitego umuntu agutsinda cy'inyenyeri 5, igitego à 5 étoiles. Afashe umupira awurekura mu nkanka, umuzamu agize ngo ni za missile ziterwa na za ndege za Shahed, za drone z'Abanyayirani. Rekura bombe, umuzamu aravuga ati ibinyuguri, induru ziravuga. Igitego cyiza cyane, ndibaza ko baramuka bahitamo nk'ibitego byiza muri izi FIFA series, cyazaza mu bitego byiza. Cy'imoso ityaye, isize ikimuri imbere zabo. Amavubi biracyakomeye. Goal! Goal! Amavubi, Amavubi, Amavubi! Kwizera Coce ya ndani. Bamwita Kwizera Jojea, aje mu ikipe y'igihugu ari mu bicu cyane, ari hejuru hejuru, ongera uti hejuru, mu bicu, mu bicu, ari nako Stade Amahoro tubona impamvu yubatswe. Tubona impamvu abaturarwanda bakeneye ibyishimo, tubona impamvu ikwiriye kubonekamo spectacle nk'iyi. Dore passe zimwe z'Abandrea Pirlo, dore passe talonnade z'Abazidani. Yitwa Biramahire Abeddy Christophe, agaragaza impamvu umutoza yamwizeye, agaragaza impamvu ari we watoranyijwe. Passe kamasukari, passe bon weekend, maze Kwizera Jojea kora contrôle à gauche magique, contrôle extraordinaire, maze areba neza cyane kuri premier poteau. Philippe Shadamirankeri, ryamisha, rambika, karagura, tere. Amavubi arizamukiro, golo! From Majengo Rubavu to Kigali Jidra. Bamwita Bizimana Djihad Djidro, ati ibitego bibiri ntabwo bihagije, reka duterekemo n'ikindi. Mu maso y'abakunzi b'ikipe y'igihugu Amavubi, ibyishimo bijya mu bindi, ni ukuva mu bwiza tujya mu bundi. Aza imbere y'umukuru w'igihugu, aravuga ati "Kamajeshi salute, kamajeshi icyubahiro turakikugomba, kamajeshi ibyishimo bigutaheho." Abanyarwanda bararana ibyishimo bisendereye, ibyishimo byuzuye, akamwenyu kuri Haruna Niyonzima, ni nk'umubyeyi we. Aravuga ati "Nkorera mu ngata kabisa, nanjye binteye ishema." Reba imari ya beza, arayikontorora muri metero 35, ouverture du pied intérieur droit, areba neza cyane deuxième poteau, ryamisha, rambika, garagura, vutura, ryamisha umuzamu Philippe Shadi. Abanyarwanda twese tujya mu bicu, mu bicu, ibyishimo bisendereye, 3-0 by'Amavubi bw'ikipe ya Grenade. Ikipe ya Grenada ijyana inkuru yo kuzabaraho mu birwa bya Karayibe, ijyana inkuru yo kuzabara n'abato bakazayimenya. Amavubi 3, Axel, biracyakomeza bataka. Djihad nanone yari yongeye ishoti riremereye cyane, umutami, ishoti rya tari pasi riturutse kwa Rene, rambura ishoti rigendera ku byatsi nk'inzoka y'imbarabara, umuzamu Philip Chad araryama awukuramo. Amavubi mu isura Brezil, Amavubi atanga ibyishimo kabisa. Amavubi tupe raha, tupe raha. Wahiraha. Noneho Djihad amaze gutsinda igitego, aza yirukanka, abantu bagira ngo agiye wenda nko guhobera umutoza, ahagarara mu ruziga hagati.